Arjun ni umukinnyi w'Umuhinde uhembwa amafaranga menshi kurusha abandi. Ubu akaba afite umutungo ungana na miliyoni 350. Azwi cyane kubera ibikorwa bye bidasanzwe yakoze muri filimi yo muri Telugu muzi ku izina rya Pushpa. Ni filimi yakunzwe n'abatari bakeya ku buryo benshi bagitegereje n'igice cya gatatu. Pushpa bivugwa ko yamuhesheje amafaranga menshi mu gihe gito cyane, bityo yinjiza amafaranga arenga miliyoni 300. Ibi bikaba byaramwongereye icyizere na ambiance yo kuguma kuri uyu mwanya wa mbere. Ku mwanya wa kabiri, Joseph Vijay uzwi cyane ku izina rya Therapy Vijay ni umwe mu bakinnyi bahembwa menshi mu Buhinde, akaba yinjiza amafaranga kuva kuri miliyoni 130 kugeza kuri miliyoni 275 kuri buri filimi. Hafi y'umutungo we ufite agaciro karenga miliyoni 474. Vijay yubatse umwuga utangaje mu myaka 20 ishize. Yatangiye urugendo rwe nk'umuhanzi w'abana muri Vetri 1984, kandi kuva icyo gihe yagize imbaraga ziganje muri sinema ya Tamil. Yamamaye cyane muri 2023, yinjije miliyoni zisaga 312 ku isi yose, bituma aba umukinnyi wa filime yinjije amafaranga menshi muri uyu mwaka. Twihuse ka tujye ku mwanya wa gatatu. Ku mwanya wa gatatu hariho Shah Rukh Khan bakunze kwita King Khan. Afite izina ry'umukinnyi ukize cyane mu Buhinde. Bivuga ko hari ibibazo yagiye ahura nabyo mu mwuga we, aho yatanze ibitabo bibiri hakaza gusohoka miliyoni zisaga 2000 ku isi. Kuva mu minsi ye ya mbere kuri televiziyo kugeza ku nshuro ya mbere ya Bollywood muri Deewane 1992, Srak yashimangiye umurage we nk'umwe mu basitari bakomeye muri banki. Ku mwanya wa kane, Rajinikanth. Rajinikanth akunze gufatwa nk'igihangange kinini muri sinema y'Ubuhinde y'Epfo. Amaze imyaka ibarirwa muri za mirongo ari muri uru ruganda rwa filimi rwo muri Tamil. Bavuga ko kubaho kwe byonyine birahagije gukurura imbaga nyamwinshi mu makinamico ye, bigashimangira umwanya we nk'igishushanyo cy'umuco. Ni nawe mukinnyi uhembwa menshi mu Buhinde bw'Amajyepfo. Bivugwa ko yinjiza hagati ya miliyoni 125 kugeza kuri miliyoni 270 kuri buri filimi. Reka tuze ku mukinnyi wa gatanu, bamwita Aamir Khan. Ni umukinnyi wa Bollywood uhembwa amafaranga menshi kandi uzwiho kwitonda cyane. Ntabwo azwiho gukora filimi nyinshi, gusa iyo abikoze cyangwa se iyo akinye filimi aza atanga banger. Bivugwa ko yinjiza amafaranga agera kuri miliyoni 75 kugeza kuri 80 kuri buri filimi. Zimwe muri filimi zizwi cyane harimo nka Dangal, PK ndetse n'izindi nyinshi. Ibyo byatumye aba umwe mu bakinnyi bitwaye neza kandi bahembwa amafaranga menshi mu gihugu. Njye ni King Besabo, udacikwa n'ibindi biganiro bikurikira. Kora subscribe ujye muri group.